isira ryoshye ko byagenda kose. Iyi kaburimbo imbere akenewe. Aha ngaha hano ruguru za Jali hari iminara. Ndakeka iyo minara ifitiye igihugu akamaro, amaradiyo, amateleviziyo arabikenera kuko uyu muhanda ushyizwe mu kaburimbo bazajya wazajya ubafasha mu kugera kuri iyo minara. Uyu aha ngaha igihogwe hari ivuriro. Aha ruguru hari hoteli. Ajye mu kaburimbo n'abakiriya bakwiyongera. Ndi mu muhanda Karuruma Jali Rubingo aho uyu muhanda uhuza akarere ka Gasabo ho mu mujyi wa Kigali ndetse na karere ka Rulindo wo mu majyaruguru y'u Rwanda. Abaturage bavuga ko uyu muhanda wari warangiritse ariko ku bufatanye bw'abaturage ndetse n'ingabo z'u Rwanda uyu muhanda waje gukorwa ugashyirwamo laterite. Kuri ubu ngubu uyu muhanda ukaba uri nyabagendwa. Gusanga imbogamizi basigaranye ni ivumbi ryinshi rikomeje kugaragara muri uyu muhanda ngo mu gihe hagaragara ibitaro, amahoteli ndetse n'iminara yifashishwa n'amaradiyo n'amateleviziyo bitandukanye. Iki ni cy'abaturage baheraho basaba ko yaba uruhare rwabo biteguye kurutanga ariko bakaba bakirirwamo iyi kaburimbo. Nta bibazo byinshi twibaza, nta n'ikitagenda ni ibisanzwe. Bakwitane? Ratubwira mbere uyu muhanda Karuruma Jali utarakorwa mwahuraga n'izihe mbogamizi kuba ukoze gutya bwo mubona byaragabanyije iki icyo musaba ni iki? Uyu muhanda mbere utarakorwa imbogamizi twahuraga nayo wari urimo ibinogo byinshi cyane gutwaramo nk'abantu b'abamama batwite ugasanga ari ikibazo. Ubwo rero kuba warakozwe gutya ariko nabwo ntabwo umeze neza ku buryo twavuga ngo ni ijana kuri indi nka 45%. Bibaye byiza bakongeramo bakahajyamo na kaburimbo byadufasha. Ni ukuvuga ngo mbere kugisha ari umugenzi wamucaga nk'icyabiri ariko ubu ngubu ni 800. Amahoro y'Imana namwe mu isira ryoshye uko byagenda kose. Yego, ushingira kuri? Kuko nta mahitamo nigeze ngira yo kuza kuri ino si. Niyo mpamvu uko byagenda kose ngomba kwiyakira ko ari neza. Nubundi byaba bibi cyangwa byiza ntacyo wabihindura, ariko bibaye bibi ugashaka kwishyiraho ko ari ibintu birenze ahubwo wanarwara za ndwara njya numva ngo ni stroke. Za ndwara z'imitima, ahubwo ibyiza iyakire genda uvuga ku isi iryoshye. Niyo mpamvu uvuga ku isi iryoshye amaze kwiyakira. Ni ukwiyakira, utiyakiriye wakwiyahura. Ukora ibijyanye n'iki mu buzima busanzwe? Ngenda umukanishi w'amamoto. Isi iraryoshye uko byagenda kose. Agafaranga kari kuboneka? Agafaranga kari kuboneka, usibye ko atari imbere cyane, atari nka mbere. Byagendaga gute kuri ubu bimeze bite? Ubu ari indwara yateye iki n'icyorezo ngo ni covid, nicyo gituma amafaranga ataboneka nka mbere. Ariko uko byagenda kose isi iraryoshye. Tugende ku bijyanye n'ikorwa ry'uyu muhanda Karuruma Jali. Ku ruhande rwanyu mwari muwiteze we musaruro, kuri ubu ngubu ubwo mubona bihagaze bite? Uyu muhanda mbere barawukoze kuko wari warangiritse, bamenamo laterite baratsindagira, urabona ko banasannye zino rigore. Ubu nta kibazo, umuhanda wabaye neza. Ariko hari igihe bigeze kuza bapima bavuga ko bagiye kuzadushyiramo kaburimbo, dore n'ibitaka n'ivumbire bari meze nabi. Ubu dutegereje kaburimbo, nicyo kintu numvise kuko hari umuntu waje baraje barapima, ndababaza barambwira ngo bagiye kuzadushyiramo kaburimbo. Ngo nibadushyiriramo kaburimbo urumva n'ibirungo bizajya bigenda byiyongera muri twe. Mbere uravuze uti hari harimo ibinogo, utariko icyifuzo cyacu nuko hakabaye hashyirwamo kaburimbo. Uruhare rwanyu mu kwishyiramo kaburimbo ni uruhe? Uruhare rwacu kuko kaburimbo ni ibikorwa remezo bidufitiye umumaro nk'abaturarwanda, leta igize umugambi wo kutuza wo kudushyigikira igashyiramo kaburimbo, yaza mu baturage tukagezaho icyifuzo nabo bakaza tukagira inama y'uburyo ki twakongera wenda na contribution natwe tukagira uruhare kugira ngo kaburimbo igerweho. So hari bimwe mu bikorwa remezo bigaragara muri kano gace ubona hadashyizwemo kaburimbo, iri vumbi ryaba ryagira ingaruka kuri ibyo bikorwa? Ahubwo iyi kaburimbo irakenewe. Aha ngaha hano ruguru za Jali
hari iminara. Ndakeka iyo minara ifitiye igihugu akamaro, amaradiyo, amateleviziyo arabikenera kuko uyu muhanda ushyizwemo kaburimbo bazajya wazajya ubafasha mu kugera kuri iyo minara. Uyu ahangaha igihogwe hari ivuriro. Ababyeyi bashobora nko kujya kubyara bakagenda harimo ibinogo, urumva byateza ibibazo. Ariko harimo kaburimbo bazajya bagera y'amahoro. Aha ruguru hari hoteli Medizone yahoze yitwa Repirene. Iyo ngiyo hajyemo kaburimbo n'abakiriya bakwiyongera. Aha ruguru hari umudugudu wa Kabizoza, ni umudugudu w'icyitegererezo mu Rwanda hose, hari amazu y'icyitegererezo. Hagiyemo kaburimbo byaba ari uburyohe. Aha ruguru hari n'umurenge, ibiro by'umurenge biri hejuru iriya mu ishyamba, naho hagiyemo kaburimbo byazajya biborohera kujyayo. Ukuvuga Jali ifite ibikorwa remezo byinshi bituma hagiyemo kaburimbo byaba neza. Ikaburimbo irakenewe kuko ahantu haratuwe, hatuwe abaturage benshi. Nk'ubu wakubwira nka saa kumi n'ebyiri zigeze hakaboneka nk'ikintu gitanga mbutiyaje nk'amasegonda atanu, imodoka ziba zabuze aho zijya. Ni ukuvuga dukeneye kaburimbo kabisa. Ku bijyanye n'iri vumbi, nk'umuntu ugiye kugura ifu y'ubugari ayijyana ari ifu gusa yujuje umwimerere, ibyo kurya ntimubigurana n'agacanga, bimeze bite? Si byo mba nkubwira se nyine ko kaburimbo ikenewe. Iri vumbi ni ryinshi. Nk'ubu ni uko hari abantu bamenagamo amazi ivumbi rikagabanyuka, ariko nabwo byaranze. Ukuvuga hagezemo kaburimbo, iyo kaburimbo nta hantu yahurira n'ivumbi. Dukeneye kaburimbo, uravuze nk'ifu y'ubugari, hari n'ifu y'amakoma, ndetse hari n'ibindi bintu bishobora kwangirika. Urabona haruguru hano hari amalimentasiyo, iryo vumbi ryateza ibibazo mu malimentasiyo, niyo mpamvu dukeneye kaburimbo. Kaburimbo rwose umusaza abyumve, natwe tubigizemo uruhare, kaburimbo irakenewe. Ubimutugerezeho rwose, kandi umubwire tumusaza turakwemera cyane. Umusaza Perezida Paul Kagame ni umusaza wacu, turamwemera cyane. Iterambere umusaza yatugejejeho, jyewe imyaka mfite n'ibyo majije kubona kuva intambara yarangira, ibyo majije kubona abantu bose barabibona. Imihanda ahantu hose yarahakwiye, amavuriro, amashuri, nibyo n'ibikorwa remezo byagiye biza aho intambara irangira, aho uyu musaza abereye perezida. Ni ukuvuga rwose turamushimira ibikorwa yagiye atugezaho, kandi natwe dufatanyije, kuko ari we wenyine ntacyo yakwigezaho, ahubwo dufatanyije ibintu byose byagenda neza. Murakoze cyane. Namwe murakoze. Amahoro y'Imana. Muratubwira ku bijyanye n'uyu muhanda, ikorwa ryawo mwaryakiriye mute? Mbere hari izihe mbogamizi, ubwo imbogamizi musigaranye ni izihe? Ni ukuvuga ngo uyu muhanda mbere warimo ivumbi n'ubundi n'imikuku, ariko abasirikare baza kunyuzamo imashini, ariko mu by'ukuri aho imashini zanyuriyemo n'ubundi imikuku yavuyemo, ariko hari imbogamizi z'ivumbi ryinshi cyane, ku buryo usanga mu bicuruzwa ducuruza ivumbi ribariza rikadusangamo. Twanateranyije nk'abacuruzi gutera amazi buri gitondo tugatera amazi, ariko n'ubundi kubera ubwinshi bw'imodoka zanyura, hanyura imodoka nyinshi cyane ariko nyinshi. Bivuga ngo rero habayeho nk'ubufasha bwa leta, nk'uko bari bakoze ubwo bufasha bwo kunyuzamo amamashini, hakaba no kuba badushyiramo kaburimbo. Ko habayemo kaburimbo hari ibintu byinshi cyane usanga hari ivumbi rikabije cyane nk'uko namwe mubireba. Ubwo rero turasaba ko wenda nka leta hari icyo yadukorera umuhanda ukaba wajyamo kaburimbo, ko ntabwo byoroshye. Mu gushyiramo kaburimbo, uruhare rw'umuturage ni uruhe? Ni ukuvuga ngo uruhare rw'umuturage nk'umuturage nyine, birumvikana ko hari icyo yasabwa bijyanye n'ubushobozi bwa buri muntu, ubwo leta nayo ikaba yakunganira, ariko n'abaturage nabo birashoboka ko ntabwo abaturage bose bagiye banganya ubushobozi,
ariko habayemo icyo kintu abaturage nabo biteguye kuba hari icyo bakora ariko nabo uwo muhanda ukagira ugakorwa kwera ko birakomeye cyane ivumbire tugeze habi ubona ni ibiki byangirizwa n'iri vumbi mu bucuruzi mu busanzwe urebye buryo ivumbi nta kintu ritangiza usibye n'ibintu n'ibihaha by'abantu nabyo birangirika kwa n'ukwirirwa abantu ba ahubwo amahirwe dufite nuko tuba twambaye agapfukamunwa bituma n'agapfukamunwa buri ivumbi tutarwenda ritinjira cyane mu bihaha by'umuntu ariko ubwabyo usibye n'ibicuruzwa ivumbi ngira ngo muri rusange nta kintu na kimwe gishoboka ivumbi ritakwangiza ko icyo ari cyo cyose gishoboka ivumbi rirabashe kuba ryacyangiza niyo mpamvu natwe dutera amazi kugira ngo ivumbi turirwanye ibikoresho byo kwa mbese byo ducuza byo kwangirika tutera amazi bishoboka ariko numva ko aya mafaya y'amafaranga dutanga buri munsi dutera amazi urumva ko nubundi habaye inkunga ko umuntu yajya yatanga uko yifashe bitewe n'ubushobozi bwe hanyuma ubwo leta ikadufasha uyu muhanda ko wajyamo kaburimbo ko ntabwo byoroshye urakoze cyane Ndanga Patrice umunyamabanga cyangwa bikorwa w'uyu murenge wa Jali nawe ashimangira ko ikorwa ry'uyu muhanda ryarangiye kugijyanye n'ibyifuzo by'abaturage uko bakaye bashyirwamo kaburimbo nawe ubwe avuga ko iki kibazo bakizi nubwo nawe atazi igihe nyirizina bishyiramo kaburimbo bizatangirira ko icyifuzo cy'abaturage baravuga ati nubwo bwose meze neza ariko ejo uzabangiritse ugomba kujyamo kaburimbo nibyo kandi nacyo cyifuzo cy'ubuyobozi bwacu haba karere haba umujyi wa Kigali kwari n'umuhanda wambukiranye uturere na minefra irabyifuza ndiye nkubwire ko hariho hakorwa n'inyigo z'uyu muhanda kugira ngo uzashyirwe mu kaburimbo kugira ngo rero babifite mbikifuzo bategereze bihanganye muri iyi myaka iri imbere kuko icyifuzo cya Leta y'u Rwanda ruko imihanda yose igomba kuba itunganye imeze neza uzajye mu kaburimbo ni nka ryari ntabwo nakubwira ngo ni ryari ariko inyigo iriho irakorwa nirangiza buriya bizashyirwa muri gahunda zo gukora imihanda nk'uko bisanzwe bikorwa muri iyi myaka tugiye nubwo ubuyobozi bw'umurenge wa Jali buvuga ko butazi igihe hazatangira igikorwa cyo gushyiramo umuhanda wa kaburimbo abaturage bo bavuga ko biteguye gutanga igishoboka cyose kugira ngo bagezweho iterambere ry'uyu muhanda ndetse byaba byiza bikanihutishwa BTN TV mu murenge wa Jali wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali ndi ndahiro Valence Papi ariko uko byagenda kose sira ryoshye